tangiye by'umwihariko abana kuri uyu munsi mpuzamahanga w'ivugabutumwa ry'abana abategeye icyo kuvuga ku masomo y'uyu munsi. Amasomo y'uyu munsi harimo byinshi twazirikana, ariko cyane cyane aradusaba twese kuzirikana uguhinduka kwacu. Yesu Kristo atangira ubutumwa bwe yatangiye yigisha abwira abantu ati nimuhinduke mwebe inkuru nziza. Nibyo koko umuntu yararemwe yinjira muri iyi si, ariko ukuremwa kwe kurushaho kugira agaciro iyo amenye umuremyi we maze akarushaho gusa nawe no kumukurikira. Mubyeyi Bikira Mariya, igihe yatugendereraga mu gihugu cyacu agatanga ubutumwa ku Banyarwanda ndetse n'abatuye isi yose, nawe yadusubiyemo. Nimuhinduke. Iri jambo rimwe guhinduka tubyibazeho tureba aho tugeze urwo rugendo. Ababyeyi bacu kuri bamwe baradufashije turi abana duhabwa batisi, duhabwa ukaristiya, turakomeza kwigishwa amasakaramentu. Bamwe barayahabwa babikuba bishyizeho umutima, abandi wenda nta gaciro bafite. Hari n'abandi bigishijwe bakuze barabatizwa, bahabwa ukaristiya, barakomeza, barasezerana, bahabwa amasakaramentu yabo anyuranye. Ibyo byose nta kindi bigamije ni ugufasha umuntu ngo ahinduke arushaho gusa n'Imana. Amasomo matagatifu twumvise uyu munsi hari ibyo agarukaho bigaragaza umuntu uri mu rugendo nyarwo rwo guhinduka. Umuhanuzi Yeremiya yabigarutseho, umuntu uri mu rugendo rwo guhinduka mbere na mbere nuko yiringira Imana. Duhinduka dushakisha uburyo dusa n'Imana, uburyo twakora ibyo Imana idusaba. Ikimenyetso cya mbere cy'umuntu uri mu nzira zo guhinduka yiringira Imana ngo ntiyiringira abantu. Ese muvandimwe, ukubaho kwawe wumva wiringira Imana? Wumva ushinze imizi muri yo? Umuhanuzi rero aduha n'ikigereranyo cy'uko uwo muntu ameze nk'umuntu nk'igiti cyatewe iruhande rw'umugezi. Icyo giti rero igihe cyose gihora gishishe, umuyaga waza, izuba ryaza, ntakigihungabanya. Wowe mu buzima urimo, ikizagaragaza ko ushingiye ubuzima bwawe ku Mana nuko azaza ibibazo ntuhungabane, akaza imiyaga ntuhungabane. Uko wirinda Imana ntugishingikirize abantu, abantu bazaguhunga, abantu bazagutererana. Ishingikirize Imana. Guhinduka kwawe ikimenyetso cya mbere ni uko ushyira kwizera kwawe mu Mana. Isomo rya kabiri twumvise ibaruwa Pawulo mu mwandiko cy'Abanyakorinto nayo iduha ikintu gikomeye kigaragaza uko umuntu agenda ahinduka. Baduhaye ikintu kijyanye no kwizera ukuzuka adeyuze. Wizera Imana
Kadireka tadirejo, baada sone kuika no kayoga, mutiti wa ajiye na kira kayoga na kika kanyoshi. Mitara yuni, akayoga rara, akasoko za ito nze. Ezo mula kia mkuto ono, undi munu na mutu yutubu. Atuse, mutiti wa ajiye kwa tani yutoka, araima wedi,
poco la taglia del gatto, ogni volta che era la carica, io non si usa la mamma, io che ho prima di avanti. Gracias.
ibibazo by'ubukene n'izo mu gihugu cyacu turimo bivuze ko cyatuwe ubutanga cyo gufasha ikigega cya papa cyo gushyigikira ubutumwa bw'abana ahanini iratugarukira rikongera gufasha ibikorwa byo gushyigikira abana turasaba rero ababyeyi hamwe n'abandi bantu b'umutima ukunda kubashyigikira muri ibyo bikorwa bana dukunda dushoje kubarangiza bikira mariya umubyeyi wa yesu wacu nakomeze batakambire mwe n'ababitaho bityo mushobore kubera imana abahamya imana ibahe umugisha ubwo rero tugiye kubana hamwe umugisha nko kumwe bisikopi amahaye umugisha maze tujye mukura koko gukunda gukorera imana umuhaye umugisha akora ikimenyetso cy'umusaraba ushobora byose yaba umugisha imana data n'umwana n'umwana wo kutagatifu dusubire mu myanya yayo duhaguruke duhamye kandi twamamaze kwegera rwose
Ora, proprio il suo cuore.
di Dio denari come dunque verrà.
Evangelia Salia Salamina.